ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri uyu murongo wa youtube duhuza ku isoko tv mu mwaka wa 1946 umwami mutar wa gatatu a rudahigwa yeguriye urwanda rwanda umwami nyuma y'imyaka itatu amaze kubatizwa akitwa charles leo pierre mu kiganiro cy'uyu munsi turarebera hamwe uko uwo muhango wagenze turebere hamwe isengesho yasenze kuri uwo munsi wo kwegurira urwanda kristo umwami tuze no kurebera hamwe amateka by'umwihariko amateka y'umwami wa gatatu rudahigwa nanone mbahaye ikaze umuhango wo gutura igihugu cy'u rwanda kristo umwami wabaye mu kwezi k'ukwakira igihumbi cyenda na mirongo ine na gatandatu wabaye iminsi itatu yikurikiranya kuva ku itariki ya makumyabiri na gatandatu kugeza ku itariki ya makumyabiri n'umunani z'uko kwezi ubera inyanza aswi nk'umuri kristo ruwa bivugwa ko ibyo birori byizihijwe mu buryo bukomeye kandi bunogeye buri wese bikaba byari byitabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye barimo na musenyeri classi barimo riekimanse umwami mutaro wa gatatu rudahigwa n'umwami nyira amavugo kankazi gato ku mateka ye umwami mutaro wa gatatu rudahigwa yavukiye inyanza mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi na rimwe uyu kandi akaba ari umwana wew'imfuro wayihu ya gatanu musinga musinga yabaye umwami w'u rwanda kuva mu mwaka itatu na rimwe nyina ni kankazi wa mbanzabigwi wa rwakagara uretse rudahigwa nta wundi mwana nyina kankazi yavyaye rudahigwa yaje kuba umwami waranze amateka y'u rwanda abikesha umuryango yavukiyemo uko yarezwe umuco yakuriyemo n'abamufashije guhaguruka akabasha gukora urugendo rw'ubuzima atadandabirana rudahigwa yimiswe wa cumi na gatandatu gushyingwa igihumbi magana cyenda na mirongo itatu na rimwe afata izina ry'ubwami rya mutara wa gatatu rudahigwa imihango yo kumwimika yabereye i nyanza iyoborwa na musenyeri karase umwami Mutara wa gatatu rudahigwa yashatse ubugira kabiri bwa mbere ku itariki ya cumi na gatanu ukwakira igihumbi magana cyenda na mirongo itatu na gatatu arongora nyiramakomari mwene ka mugungu wo kwa kimenyeggetura umwami w'igisaka nyiramakomari yakuye mu inda ubugira kane cyangwa gatanu umwana rudahigwa yabyakabaho ni umwana w'umukobwa rudahigwa yisegase ibirege abatijwe ahabwa izina rya elizabeth gusa yaje gupfa yishwe n'indwara itunguranye mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo itatu na karindwi muto wa gatatu rudahigwa yaje gutandukana na nyiramakoma yaje gutandukana na nyiramakoma yaje gutandukana na nyiramakoma n'umugore we nyiramakoma ari mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo ine na rimwe ku wa cumi na gatatu mutarama igihumbi magana cyenda na mirongo ine na kabiri ashingiranwa gikirisitu na rozariya gicanda wa martin gatsinzi ukomoka kwa semugaza mwene kigali ndabarasa musenyeri karase niwe wabasezeranyije asezeranyije i kabgayi rudahigwa yari umukristo kuko yabatijwe kuwa cdkwatudahigwa yafashe amazina atatu ya gikristo amaze kubatizwa ari yo leo pierre yagiye akora ibikorwa byinshi bitandukanye birimo ibyo guharanira guteza imbere imibereho myiza y'abanyarwanda n'ubwigenge bw'u rwanda yaranzwe no kurwanya akarengane mu butabera yitaye cyane ku bujijuke bw'abanyarwanda asaba abazungu gushinga amashuri yigisha abanyarwanda rudahigwa yakoze ni byinshi cyane mu ngeri zose z'ubuzima bw'igihugu gusa hari igikorwa gikomeye yakoze ari cyo cyo gutura igihugu cyacu cy'u rwanda kristu umwami ibirori byo gutura u rwanda Kristo umwami byamaze iminsi itatu byose bibera inyanza ariko ibirori nyirizina byabaye ku cyumweru tariki ya kumyabraindwi kwakiri daa ibyo birori ngo byari ibirori bikomeye kandi abaturage babukereye ndetse n'abanyamahanga benshi bari bahari habaye igitambo cya misa ni ukomisi ihumuje umwami gatatu rudahigwa yigira imbere hafi ya ritari maze arapfukama avuga isengesho ryo gutura u rwanda christian umwami agira ati nyagasani nyagasaniyeze umwami w'abantu bose n'uw'imiryango yose wowe hamwe n'umubyeyi wawe bikira mariya umugabekazi w'ijuru n'isi yewe mutara mutarakarorire wo rw'itero rudahigwa ndapfukamye ngo nemeze ko ari mwe bagenga b'inteko b'u rwanda mukagomba no kutubera umuze ushingiweho n'ubutegetsi bwarwo n'ingoma yarwo nyagasani ni kirisita umwami niwe warw'iremeye uruha abategetsi wo kurugenga mu izina ryawe ugumya ku rugwiza uruyobora ku ngoma nyinshi tutarakumenya igihe wabirindirije ubonye kigeze uruha kongeramo ingoma yawe uruzanamo intumwa zawe zo kurugwizamo urumuri rw'amahanga abeshaho iteka urwoherezamo kandi nabo kururera ngo barwigishe ubutegetsi barutoza amajyambere y'ibyiza bikiza byose hano ku isi natwe abanyarwanda twese twemeje ku mugaragaro ko tukuyobotse ukaba uri umwami wacu twakiranye icyubahiro amahame abeshaho y'ubwami bwawe mw'impanyingu uhaye igihugu cyange cyose abo tuvi indimwe nanjye ubwangi abagabo barutuyemo ubaha umutima w'ubudacogora mu ishyaka barurwanira ryo kurushyira imbere no kurukomezamo amahoro wazaniye isi yose ubavanemo imico ya kera yo kugirirana nabi no guhuguzanya no kubeshyana, no kwiba no kwambura n'izindi ngeso mbi zose zidahuje n'ubuvandimwe wifuza kubona bwirambuye mu ngoma yawe ubagwize mu inema zibamurikira zibajijura ijura zibavanemo ubunebwe n'ingeso zindi zose za gipagani zirenga iteko ryo gusenga we wenyine mu ngo uwarembye byose abagore ubaha umutima w'ubudahinyuka barubere mu nteko barutegeye urugori barerere neza abana waduhereye ku rugwiza baremo imitima yabo bayishyire mu cyubahiro cyawe n'urukundo rw'ingoma yawe igihugu cyacu cy'u rwanda ingorero zarwo zose zikomezemwo amahoro abashakanye bahuza imitima babe nk'umubiri umwe nk'uko nawumeranye na kiliziya yawe abatwaru bahe utegekano ubutabera barutsindemo uburengane n'imigenzo mibi yindi yose inyuranyije n'ubutungane watwigishije ubwabo ubakomezemo umwete wo kwirinda ingeso za gipagani zo kwangana no kwiremamo ibice by'inzangano byatuma urukundo utwifuzamo rudashinge imizi mu gihugu cyawe ubatsindire guhendana ubwenge no guhemukirana mu nama bajya zo kugutunganyiriza u rwanda wabaragije ubarinde kurenga ku masezerano no kwica umugenzo mwiza w'ubwangamugayo ubahe guca imanza zitunganye no kutagira uwo barenganya ngo barengere uwo bikundiye ubatsindire kurwara n'inzika no kugira uwo bayirwara mu ngabo zabo ubahe kwirinda kugira uwo bagambanira cyangwa ubagambanaho byo kurenganya umuntu n'umwe mu rwanda rwawe ubavaneho rero imigenzo yose yagipfaga inyuranyije n'ubutegetsi bw'ingoma yawe intumwa zawe zazanywe no kutwigisha amahame y'ibibeshaho iteka n'abazanywe no kuyobora inzira y'ibyerekeye amajyambere natwe bene igihugu twese dushyire hamwe dutunganye imirimo yacu dushyizeho umwete ariwo tuyikorera n'amahanga yose uko angana tugusingize mu ruhame tugira tuti kirisita umwami n'umubyeyi we bikira mariya baragahorana ibumbye byose ubu ngubu ingoma n'iteka ryose amina muto wa gatatu Rudahigwa yatanze tariki ya makumyabiri na gatanu nyakangagihumbi maganacyenda na mirongo itanu n'icyenda agoye mu burundi bivugwa ko yaguyeyo agiye kureba umuganga we wari usanzwe umuvura witwa jiliye vani vinke inkuru y'urupfu rwe yamenyekanye mu rwanda ku wa makumyabiri na gatandatu nyakangu igihumbi magana cyenda na mirongo itanu n'icyenda yo gusezera kuri Mutara wa gatatu rudahigwa yasomewe i nyanza ku wa makumyabiri n'umunani nyakangiyoborwa na musenyeri andire perodi ihumuje musenyeri aroize igira umwami niwe wasimbuye musenyeri andire perodi mu mihango yindi yakurikiyeho muto wa gatatu rudahigwa yamaze imyaka makumyabiri n'umunani ku ngoma yabaye umwami w'u rwanda afite imyaka makumyabiri aya mateka y'umwami mu mutara wa gatatu rudahigwa n'uko yatuye urwanda kristo umwami twabikuye mu gitabo cyitwa umutara wa gatatu rudahigwa uwatuye u rwanda kristo umwami cyanditswe na kizito bahuje imihigo mu mwaka gatatu reka mbashimwe mwe mwese mukomeza kutwereka ko mudukurikira kandi nkashimira cyane ibitekerezo mukomeza kuduha ni umugaragu wanyu bifuriza amahoro y'imana